Reka nongere mbasuhuze kandi mbahe ikaze hano kuri YouTube channel ya CEI Empire. Twishimiye kongera kuza kubana namwe muri uyu mwanya. Tugiye kurebera hamwe amakuru yaranze karate ku munsi w'ejo, hari ku itariki 5 z'ukwezi kwa 4 umwaka 2025. Nk'uko twari twababwiye rero muri video ziheruka twari twabahaye, murabyibuka ko twabateguza ko mu karere ka Kamonyi ho mu ntara y'Amajyepfo hagiye kubera amarushanwa cyangwa se ikizamini cyo kuzamura abana mu ntera, bapasinga imikandara igiye itandukanye, bavanwa nyine ku ntera zimwe bajyanwa ku zindi. Rero ku munsi w'ejo kuwa gatandatu iki kizamini cyaje kuba kiba kibera hariya mu kigo cya Ikoze, hariya n'ubundi mu ntara y'Amajyepfo, ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Musambira. Rero twari turiho kugira ngo tuze kubabwira uko ikizamini cyagenze. Niyo mpamvu uyu munsi icyo usabwa nta kindi kugira ngo ubane natwe, kanda subscribe, like, share na comment kugira ngo tuze kubana ibintu bimeze neza cyane. Rero ni ikizamini cyatangiye ku isaha y'isaa 3. Ikizamini cyari cyitabiriwe n'abayobozi bagiye batandukanye. Hari uhagarariye FEGWAKA ku rwego rw'akarere, Sensei Uzabatunga Bertrand. Hari kandi uhagarariye nyine FEGWAKA ku rwego rw'intara, urayimpereye ku karere nyine ku rwego rw'intara ni Sensei Aime. Hari kandi na technical nyine director muri FERWAKA ku rwego rw'intara, mwita Sensei niyo mugabo Tofiri. Hari kandi Irankunda Sylvestre wari umuyobozi nyine wari uhagarariye umurenge wa Musambira. Ndetse icyo wamenya nuko yari ni ikizamini cyayobowe ndetse kinatangwa na Sensei Niragire Samuel, technical director muri FERWAKA ry'umukino wa karate hano mu Rwanda nyine. Akaba ari umusensei nyine nk'uko mumaze kumenyera, ufite umukandara w'umukara, akaba afite dani ya 6, niwe watanze iki kizamini aranakiyobora. Ni amakrebe 3 rero yari yitabiriye iki kizamini ku munsi w'ejo. Harimo iki krebe yitwa The Smart Karate Do Academy, yari ifite abanyeshuri 38, itozwa na Sensei Nsabimana Cyprien ufite dani 1 cyangwa se dani ya 1. Hari indi krebe nyine nayo yaratutse ari ako kamwe n'undi ya Seishin Karate Do Academy, yari yazanye abanyeshuri 10, Ndabarinze Eric ufite dani ya 2, ndetse na krebe ya MVK hari Musambira n'ubundi iyo yari inafitemo abana benshi, abonye abana bageraga kuri 51, ya Sensei Iragena Emile dani ya 2 uzwi nka Coach Emile, ngira ngo muramuzi cyane. Ni abana rero nk'uko mubyumva, ni abana bageraga kuri 99. Gusa harimo n'abandi banyeshuri bari baturutse ahandi nyine bari bamenye amakuru ko hari ikizamini baza kwitabira, nubwo wenda nabonye bitaje kugenda neza mu buryo turaza kugarukaho hejuru. Ariko nyine urumva yuko umubare w'abanyeshuri bari bitabira ikizamini bose muri abanyeshuri bagera kuri 103 gutyo nyine. Urumva yuko ntirushanwa nyine ryari ririmo abantu benshi bari bitabiriye, ku ruhande rw'ababyeyi nabo bari bahari ari benshi baje gushyigikira abana babo kugira ngo barebe nyine ko abana babo nyine babasha kuba bapasinga sentire zigiye zitandukanye. Ni ikizamini rero cyatangiye ku isaha y'isaa 3 nyine kitangizwa ndetse kinayoborwa na Sensei Samuel Niragire nk'uko nayababwiye ruguru. Bahera ku mukandara wo ku banyeshuri ubwo bakoreraga umukandara w'umweru, kuzigenda nyine uzamura mu byiciro bigiye bitandukanye uko imikandara nyine igenda irutanwa. Urumva nyine bahereye ku cyiciro cyo hasi bagenda bazamuka bajya ku cyiciro cyo hejuru. Gusa amakuru naje kumenya nuko mu banyeshuri 103 bari bitabiriye iki kizamini, abanyeshuri bagera kuri 4 nibo bavuga ko nyine bitagenze neza nk'uko nyine babyifuza, ko harimo nabonye harimo umusore umwe bambuye umukandara, turaza kumugero. Gusa icyo wamenya nuko nyine abana bose mu makere, abana nyine bari baturutse mu makerebe yo hirya no hino agiye atandukanye uko ari 3 twavuze, bose babashije kuba batsinda 100%, utabarimo nyine abo ngabo bari baturutse ahandi baje nyine basa nkaho navuga ko bigenga badafite amakerebe bari babugamiyeho, nibo byaje kuba nyine bitabagendekera neza. Hanyuma wenda nk'udushya nakubwira twagiye tubamo, nagiye mbona hari nk'ukuntu nk'umwana yabaga ari nko gushaka nk'umukandara nyine, nk'urugero nk'umwana yabaga ari nko ku mukandara w'umweru arimo akora nk'umukandara ukurikiyeho, Noneho bitewe na performance yagaragaje, imbaraga mu yashyizemo, uburyo yerekanye ko yumva ibintu nyine, ugasanga nk'umukandara yari ari gukorera ukurikiye uwo yari afite, barawumusimbukije nyine, bamuhaye undi, kuko urwego yagaragaje yari ariho, ukabona nyine umwana aramere mbese umukandara ari gukorera, ukabona nyine urwego yararurenze rwo kuba yaba awufite, ukabona nyine baramusimbukije nyine, bamuhaye undi ukurikira. Rero ni ibintu nabonye ababyeyi banishimiraga cyane, kuko ababyeyi bo nabonaga ibintu bya karate babyumva cyane kundusha. Bo wabonaga ati: "Umwana uyu n'uyu atsindiye ceinture iyi, yari yaje gukorera iyi, atsindiye iyi ngiyi." Ukabona nyine ababyeyi bo barabyumva cyane. Ni ibintu nabonaga bari bishimiye ku ruhande rw'ababyeyi. Rero navuga yuko abana bagaragaje competition iri hejuru. Hanyuma dukomeje, wenda hari akantu nabonyeho katabaye neza. Hari umunyeshuri wari waje nyine gukora ikizamini, nawe ubona ko atabyumvaga neza cyane nyine. Umusore bambwiye ati: "Kora katini," ukabona ni ibintu ntabyumva, yambaye ceinture y'umutuku. Ubwo abantu bazi ibintu bya karate nyine muraza kumenya iyo uvuye kuri ceinture y'umutuku ujya ku yihe. Njye ntabwo mba mbimerita cyane nyine. Gusa icyo naje kubona nyine, bari abasore nka bagera kuri batatu ngira ngo, bakoraga nyine, bari baje nyine nta club nta club nyine babarizwamo yari ihari, kuko bari bamenye amakuru yuko nyine muri ekoze agomba kubera nyine ikizamini cyo kuzamura abakarateka mu ntera, bitabira gutyo. Bari kumwe nyine na sensei wabo ubatoza nyine, umwarimu wabo. Urumva ntabwo bamusiga, bari bari kumwe kugira ngo nyine babashe kuba baze nyine kuba babasha kwinjira mu kizamini. Nuko nyine umusore wari wambaye ceinture y'umutuku, sensei Samu Niragire yaramubonye, aravuga ati: "Wowe rero ceinture uriho niyo uri gushaka, urwego na technique uri kwerekana ntabwo nyine bihura n'urwego uriho pe." Aramwegera, aramubaza: "Se ceinture wambaye bite byayo? Wayiha ninde sensei? Ninde ugutoza?" Aramumubwira ati: "Si ceinture bite byayo?" Munyeshuri, ibintu bitunguye cyane, byatunguwe n'abantu bari aho ngaho, yaravuze ngo yeguranye na kimono. Nyumvire nawe, yagiye kugura kimono bamuha n'umukandara, kandi ubundi muri karate umukandara nyine urawukorera, ntabwo uwugura. Ubundi kugira ngo ubyumve, ni nk'uko wabwira nk'umupolisi ngo nagiye kugura imodoka bayimpana na permis. Si ibyo bintu ntabwo, urumva ntabwo bihura. Amategeko aba afite ikintu avuga. Burya no muri karate amategeko abamo. Rero sensei icyo yamubwiye, icyo yamukoreye, yamubwiye yuko ceinture yarayimwambuye, amubwira yuko bagomba no kumushyikiriza inzego z'umutekano nyine, bakamukubita igihano cy'iminsi 2 ari muri gereza nyine. Twahavuye yanzuye yuko agomba kujya kumushyikiriza nyine inzego z'umutekano, zikaba zaba nyine bakaba bamufunga iminsi 2. Hanyuma nyine yaba yifuza nyine kuzakomeza ibijyanye na karate, uwo mukandara akawukorera, agatangira a zéro, kuko urumva amakosa yakoze déjà ntabwo yemewe. Yaragiye agura umukandara w'umutuku. Ubwo abantu muzi nyine iby'imikandara murumva inzego yasimbutse ukuntu zingana, avuye ku mweru, icyatsi, umuhondo. Murumva yuko nyine yari yikujije muri make, yari yaje gutuburira abantu. Gusa nyine uyu sensei Samu Niragere nakunze cyane, aba ari sérieux, abacanye ku maso, ntago wamwambarana umukandara utawumerita. Nicyo nabashije kuba mbona hariya, na bagenzi be nabo bagiye bebona, akagenda basubirishamo. Gusa si uwo wenyine, kuko hari n'abandi babiri n'ubundi bari kumwe nawe, bari bambaye imikandara y'icyatsi. Umwe muri bo nabonye byaranzuwe ko wenda umukandara yambaye ukomfirimwe, bawemeye nyine, undi arawamburwa, bamubwira yuko agomba kuzasubiramo ikizamini akaba yapasinga nyine, bitewe na performance yagaragaza nyine mu irushanwa. Ni ibyo rero byari bya utwo dushya navuga kuko twaranze ikizamini nyine ku munsi w'ejo. Hanyuma birumvikana, nyuma y'ibyo byose ibirori biba bigikomeje. Bigeze nko mu masaha nyine ikizamini cyenda kurangira, hari ababyinnyi bo muri CI Empire musanzwe muzi, bazwi nka The Game Dancers nyine, bari abasonic izo ngira ngo murabazi, baraje babyinira ababyeyi, barishima, basusurutsa nyine abantu bari aho ngaho. Mbese nyine ubona ko cyari ikirori nyine. Byageze aho ngo nyine iby'ikizamini bisa n'ibihagaze, bitangira kuba ikirori, kuko niba ibizamini nyine byari byarangiye, nta kindi cyagombaga gukurikiraho, yari entertainment. Abasore rero ba The Game Dancers bo muri CEI Empire bari bahabaye cyane, ngira ngo muri no kubabona kuri video. Baraje barabyina, ababyeyi nyine barabishimira, ibirori nyine birakomeza. Hanyuma wenda twaganiriye na sensei Samu Niragire, tubwira, tumubaza uburyo ibijyanye n'ubwitabire uburyo abibonamo, se abakobwa ibijyanye na karate abona babyumva. Tubwira yuko muri make wenda agereranyije nko ku 100, ubwitabire bw'abakobwa muri iyi mikino ya karate, yatubwiye ko bigeze ku kigero cya 40%. Mu by'ukuri urumva ko iyo mibare atari mike cyane, ndetse anatubwira yuko nyine nk'abakarateka nyine bakuru baba bari gukangurira abakobwa ndetse n'urubyiruko nyine muri rusange kwinjira muri uyu mukino wa karate. Hanyuma anakomeza nyine ashimira ababyeyi bo mu karere ka Kamonyi nyine babashije kumva icyiza cya karate nyine, abashimira uburyo ki babashije kuba bazana abana babo mw'aya makerebe nyine, bakaba nyine bageze nyine ku rwego bariho ubu ngubu. Akomeza nyine ashimira n'abana nyine muri rusange babashije nyine kuba batinyuka bakaba bakwinjira muri iyi mikino ya karate. Hanyuma n'ubundi ubwo umuyobozi nyine wari uhagarariye umurenge wa Musambira nawe yari ahari, akomeza n'ubundi yunga mu rya Sensei Sam Niragira, avuga yuko ari ugushimira nyine ababyeyi batinyutse nyine bakohereza abana babo hano muri karate. Avuga yuko nyine ari ikintu cyiza cyane babashije nyine kuba bashyiramo imbaraga. Hanyuma anasaba nyine ababyeyi gukomeza kuzana abana kugira ngo nyine bashyigikire nyine iyi martial art ibe yatera imbere nyine nk'iza football tuba tubona umunsi ku munsi. Ubona yuko nyine ababyeyi nabo bari babyishimiye. Hanyuma nyine ubwo birumvikana, nyuma y'ibyo byose ababyeyi nabo bahabwa ijambo, bavuga nyine uburyo ki bakiriyemo ikizamini, bavuga ko byari bikomeye ariko nyine abana babo babashije kuba bahacana umucyo nyine. Ikizamini nkeka ko ari naho ngaho cyarangiriye nyine, abari bari aho bose nyine bajya kwiyakira nk'ibisanzwe nk'uko basanzwe n'ubundi babigenza mu birori bagiye bitandukanye baba baragiye bakora, bajya kwiyakira ibirori n'ubundi bisorezwa aho ngaho. Hanyuma ubwo ngubwo wenda nko mu minsi iri imbere murabizi ko guhera ejo ku munsi wo kuwa mbere turaba twinjiye mu cyumweru cy'icyunamo. Ubwo nyuma y'uko icyunamo nyine kizaba kivuyemo, CI Empire tuzagaruka n'ubundi tujya kuganiriza abana, tubabaze uburyo ki ikizamini bacyakiriyemo. Hari bamwe nabonye bavuga ko byari bikomeye nyine, bakoresheje imbaraga zabo zose. Tuzabaganiriza nyine icyunamo kimaze kuvamo. Mwebwe nyine icyo musabwa nta kindi ni ukuba hafi yacu, kanda nyine subscribe, like, share na comments kugira ngo ubwo tuzaba n'ubundi turara gusa n'ubundi bitatuje ko no mu cyunamo amakuru tuzajya tuyabagezaho nyine ibijyanye na gahunda ziba zirimo zikorwa, gahunda zo kwibuka hirya no hino mu mirenge, hano nyine mu karere ka Kamonyi, mu ntara y'Amajyepfo muri rusange. Gahunda zose n'ubundi zo ziraza kujya zikomeza. Ikibujijwe ni ibi bintu nyine by'imyidagaduro. Ngira ngo mwanabonye itangazo minisiteri yasohoye nyine ribuza abaturage nyine gukora ibikorwa byo kwishimisha muri iki gihe tugiye kujyamo cy'icyumweru nyine cy'icyunamo. Hanyuma ubwo njye nabashimira, ni naha dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi, ikiganiro twari turi kureberamo amakuru ari kuvugwa hirya no hino. Gusa ntabwo nasoza ntababwiye kuri football ho gatoya. Ku munsi w'ejo habaye amabara mw'abantu mwe, Nyarugenge umuriro waratse, ikipe ya Rayon Sports yagize icyo ibwira APR ati uyoboye ahantu tugeze haranyerera, jya imbere utware. Ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo yahagaritswe na Marine rero banganya ibitego 2-2 bya APR yaratsindiye Bugesera, ikipe ya Bugesera n'ubundi igitego 1-0, bituma ikipe ya APR yongera kuyobora urutonde amanota 48, Rayon Sports irakurikira amanota 47. Ikinyuranyo cy'inota rimwe cyari Rayon Sports yari ifitemo hagati yayo n'ikipe ya APR cyamaze n'ubundi urutonde navuga ko rwicuritse, APR niyo bamaze kubishyiramo iri nota rimwe. Ubwo rero ni ugutegereza journée ziraza gukurikira, n'ubundi nabo baragaruka nyuma y'icyunamo, turebera hamwe uko bizaba bimeze. Hanyuma ibura uyu munsi ni Manchester Derby, Arsenal yarayitsikiye, FC Barcelona yanganyije Real Madrid yari yakubiswe, ngira ngo mwabimenye nuko byifashiro hirya no hino. Reka mbashimire kuri mikoro mwe kumwe na F Kanyerezo, tuzasubira mu biganiro byacu by'ubutaha. Turabakunda cyane. Iyi ni CI Empire, ciao ciao.